waje ujya kurya iki abandi barya iki watetse iki ikintu ujya kubireba watetse iki ariko biti waje ukajya kubireba watetse iki se we ndimo ndabaza ndatetse ibiryo kugenda uyu muguba muzima cyane agwa muzima ntubyuka umvugisha nabi wa mugabo jya umbabarira rwose ugize kuba mubi ugize kugira umushiha ngiye urazwa ngiye kurya ariko siko utabeshya urabona ndi mubi uri mubi cyane turasase k'abantu babi bose mubamusa uraza ujya kwanga cyane ntago njya kurya unaguza ntago njya kurya kuki se wahashyize udambuye ibiryo by'umugore mubi nongeye mbigusubiriremo sinshaka cyose gitutse kuri mwe ntago nza kurya bayo uhahuriye mwiza ntago warya ibiryo bibi ukomeze kundesha umutwe rero ngaho reka niyoroshye mbabarira uza tujya kurya ntago nigeze ngusaba kwiyoroha nagusabye kubyibuha byarakunaniye uri umuntu wo kunkoza urubwa gusa ntago nagendana nawe abashyitsi baza nkagwisha ubundi ubona uri umugore cyangwa uri umuntu wo guteza gutesha abantu umwanya gusa umuntu ararya umwaka wose ntabyibuhe ariko usibye ko nacecetse nkakwihorera ari njye nawe ninde ufite icyo kibazo ahubwo ndabyibuha se ndarenza hano wanshatse utandeba wowe byibuha none wose n'umugore muzima wo kubaka ariko mana njye navuye mu rugo nje kubaka wanshatse ndeba abo babyibushye warabarebaga ahubwo usibye yuko utarinda shima ubaye rushima wabushima urajya mbyibuhe ndenze hano igitabo nyigura barambeshye bakubeshye iki barambeshye cyane none ko barakubeshye umva ikibazo we nta mugore ukuri nari kubeshya we nta mugore urarya ukaryana muri rumba ukajya usora ibyo bijyanye wanyu ngewe wowe njyana ibiryo wacu ujya sungana gutya ariko mana usibye ko na papa ashaje ariko no kuba ashaje umurusha ubutunzi ku buryo afata ibiryo nkabivana hano nkabijyana mu ibihe biryo subuze bamubwira wa mugore ntabwo ndi guterana amagambo nanjye sindi guteranya n'amagambo nawe naherekare nkwihorera cishwa hano tujye kure sinyigukeneye ni njye gukeneye icyo ntakeneye ni ibyo biryo byawe izo ndaramabuno n'ibundisha simba no bibwawe ikizanye simye zarambuze sinzonga no kujya mu kabari ndicara mfite umugore mu ntanireka abantu besa ubera ikirumbo n'iki cyose ndajye umwanya wo kujya mu kabari urumva ari wo mwanya ukubabaje ariko ubona uri umugore wowe ubundi ahubwo njya mu kabari ngatinya gutaha gatase naye ani soni urumva ari ikibazo cy'umugore cyangwa ikibazo cyo kurya n'ubyibuhe cyo kurya simbyibuhe ariko ubundi wagaburiye iki gituma mbyibuhe ahubwo se cyo nagaburiye niki sawa uko nta nyama z'amazingaro hano nirirwa nzana buri munsi zamaze nta nyama zo mu nda nana ziramaze nyine ziramaze umuntu uryana mu rurumba akaba ari aho ngaho gusa nkubwire nakoroheye mbabariye tujyana ibintu gahoro kunyorera kwa mbere kubyibuha kwanjye nta nyungu bifite nukumvira muri iyi nzu gataha nta kintu nakuvira muri iyi nzu nkataha cyane rwose ndakubangamira urambangamiye cyane ubangamiwe nta kintu na kimwe ntabwo ngasubira iwanyu nyine niba wumva ubangamiwe hanyuma sinzi uzakomeza ikodesha uzabuzwa n'iki oya nsokera eko kuyishyura n'abandi bayishyura usimbyibuha ntabwo ubyibuha nyine nyine wagiye kunshaka utabona ababyibushye cyane njye njye nawe usigaye nagushatse ko ari we nabonaga hafi yanjye ntabwo nagushatse ko nagukundaga n'ubu narakubwiye ari amagambo kugira ngo ngende nagukundaga barakuzi nagugisha amaje na gato ungana nkawe ntabwo gisama naguze amanido naguze ikigozi narahashye ibyo byose abagore barya ndaha nkora buri kimwe sibye kubinjiji abandi bantu bikundira zino taye barazirwanira hano hanze ngiye hano hanze erega ndacyari mutwe genda bakurwana hanze hano ngiye sinyigukeneye ngiye rero ndashaka kubaka ibintu byo kuzuka nyihambiraho ntabwo nyigukeneye ngiye ndashaka kubaka sinshaka gushwana nawe mbabariro za tugende kurya ibyo byo kubyibuha nzabyibuha niba ndubyibuha nintabyibuha nyine nzaguma gutya ndetse wagiye no kunshaka undeba abo babyibushye bandi nabo bari bahari kuki utabategereje cyangwa kuki utagiye kubashaka fasha hasi kirageze cyano tugende cyajya ngufasha hanze y'igipangu ahubwo nawe ngiye gufasha hanze y'igipangu nyine kumvira mu rugo ukagenda hariya ndakubanga bitari ibyo uzarya mu byuka wapfuye niba ushaka amahoro sokera mu gipangu ugendera ako tuvugishije ukuri nakuri ngikeneye wamuvuga nicyo gukunda cyararangiye wambereye madamu mwiza utarashimye urugo sokera mu rugo sinyigukeneye ntabwo nyigukeneye iwanjye urandekura njye hehe ni wowe wanshatse ni wanyambuye ubukobwa bwanjye unyambura ubusugi bwanjye none urashaka ndajya hano hanze se gukora hanyuma urabona wose ari umugore wo kugumana nanjye umugore utabyibuha umugore udashobora kwerekana mu bantu nta kintu na kimwe umariye icyo nkeneye ni ukumvira iwanjye ukagenda nta kintu byazaza gute iminsi umaze urya ahubwo ucyuze uri gusora ibiryo byawe
ntabyo njyana akawunga rwose urabeshye reka mubwire wa mugore no kwiragana igihe kirekire buri ibintu byose bibaho ngura amaji ngura amaforomaje nshyira muri firigo ngura ibiki byose wanze guhindura ntabwo ngiye gishoboye kugura watekereje kabiri none se ubu ndajya hehe sininduri ubu igihe cyose tumaranira ubonye ikigero cyo wirebye cyo kurekura urugo rwawe wirebye urukunditse uri umugore wo kuryoshya ntabwo uri umugore wo gushaka kumva ni umugore ubyibushye kuki wanshatse nyine ukanyangiriza ubuzima ntabwo nakwangirije ubuzima wari unyeneye nawe wari ukeneye kurya ku mafaranga yanjye uri kumva aka kanjye nyine umugore muzima ufatika nzajya nerekana mu bakire inshuti zanjye bati dore mfite umugore ufatika ndi kubona usa n'umugore wo kujyana nkagikwereka abapapa b'abakire havuga ngo turi nguyu umugore nashatse nyose nsebetse niwe wari umugore wo kwereka imiryango ntabwo wari umugore wo kwereka abantu bafite amafaranga uri kunyumva neza kandi ntabwo njye nakomeza kubana nawe nyine no kunsohokera mu nzu ukagenda akazi umugore ushukanye nanjye ariko si we ndikubwira ndi kukubaza ngenda ngiye ubu ndasubira mu rugo mbabwiye ngo urugo rwananiye nakubwiye ngo genda ubabwire ngo kuva ku munsi wa mbere ninjira muri rwa rugo uriya mugabo ntiyanshimye kugeza uyu munsi nanjye sinshimishije sindira umugore wo kubaka ndagakobwa karangwa kamafoto yakeneye umugore muzima ubyibushye w'ikibaju uri kumva washimye ubuzima pana ufite ibitekerezo birimo ubutindi mu mutima ubu muragushaka ngo nashatse umugore w'inzu nsohokera mu rugendo nta bindi biganiro nkeneye si we mbwira kandi usohokana ibyo wazanye usohokana ibyo utazanye umugore mubi nawe abibona ko ubundi ubwo ntiwanduze urwego rwawe finally baragusomeye byanjye byarangiye si biki byarangiye uri kujya hehe kuva wateye intambwe usohoka n'ibigambo byawe urugo rwawe ariko mu rubanda muratinyuka umwana muto nkawe usibye kuvumbuka gusa kugira ngo wongeye kumva twase wabona aho mbiramo hanyuma ntabwo hatandukanye hanyuma uwo hafite akumara iki amagufwa se ntiyararagaje umugabo wanjye yararushye koko wari ukwiye gusohoka muri mu rugo pe ireba ariko nawe nanjye urebe meze neza ahantu hose ahantu hose ndafatika bikubujije se kwinjira mu rugo nk'indaya baragukoye se bakuvanye iwanyu se iwanyu baza aho ugiye kuba se indaya yinjiye wowe bakoye isohotse ni ngewe bakoye ni byiza kuba bakoye se ni byiza kuba banjije no ko barugukoye nturusohotsemo nkaba ndwinjiyemo kuba nasohoka ushobora gusohoka aka kanya nawe ukinjira agashimisha umubiri we akagira ute ejo n'ejo ubundi nkagaruka akawushimira wowe ugaruka ujya he ntabwo bikwiye ko ari urugo rwanjye wowe usohoka ukongera ukinjira ufashije iki erega n'ahantu indaya zitaba kuko namwe mwabaho mute mwe wakorera he wabimenye se tuba twafashe neza abagabo banyu ibyo mudashoboye reka nkubwize ukuri n'ikindi gihe utazongera no kujya umenyera nasohoka nkubaho umugabo wanjye ko ntabwo nakuba nagufata nkakuzinga ukanzingisha iki se mama ukanzingisha iki ariko abantu baritereza rubanda barakora pe nukubona n'inzobe gusa ukagira ngo hari ikindi ufite inzobe barayikopa se barayikopa kandi wabona ari mukorogo sha ugira amahirwe biramubera cyari kamuhira warabona bikubereye agashino kinkuko kwawe ndebe iki ndinatinera twa make gusa utwo twa make nitwo bakunda ntagaruka abahenze nkawe barabasoheye barashaka ntagaruka babikunze ndeka nkubwire bavuga usohoke mu rugo rwawe oya umugabo yafashe amafaranga yiwe cyangwa se agafata umwanya wiwe agafata umuryango akawujyana ku wundi akayihuza abazi icyo akoze uko byagenda gute kose nyuma ibyo ngibyo nta kintu bivuze subona sohotse gutya duhurira nawe ejo cyangwa ejo bundi uzasohoka twongera kuhahurira ahubwo
kubwira ati agatirano ntikamara imbeho karara ahubwo urarya imenya burya ukuramo ibyawe umenye yuko isaha n'isaha uzasohoka kandi noneho n'agakapu kabiri ugasohokana nako narakowe ndasezerana mu muryango mbereka ibirori ariko barahamagaye yewe finally urusohotsemo kandi ndasohotse ariko nzagaruka ntago nsohotse burundu okay ngaho genda ntago naje nk'indaba hamagara ati ngwino ndagutije nta kidatira amfataho haryoheye ibisange wa mukobwa ushaka dusangira nakubwiye ngo urarya imenya kuko ejo cyangwa ejo nawe uzaze tuguhe uzasohoka nkuko nsohotse nizere ko ubibonye bitanaguciye ku ruhande tegereza byinjire ntibyinjirira hamwe ngo bisohokere ahandi ubu ngubu kajya kwita ku mugabo shiri n'ukeneye kakukeneye upfuye nabi pe upfuye nabi shana agatanga imyenda y'agapanze umbura amagufwa gusa njye mutuze abana twite ku bagabo banyu Bebe. Njye buri gusinzira twicaranye. Iyo nkuryamye mbona umva nageze gorora pe. Reka akagore ka mbere. Uko nakaryamagaho gutya nkumva amagufwa ari kuniga. Sibyo nahoraga mubwira ngo mwirukane niyizire ukambwa ngo baburetse. Burone utabayeho neza. Umva wajya ka Pascal karandoze. Najya kwirukana ngakareba ngatangira impuhwe. Akusha wowe uri ikibaju. Nkukuri pe. Ese ubona gashatse ndeba abasindi natwe turahubuka cyane. Nkura mugore yari umugore koko kubaka. Ndagomba gushaka umugore nkanjye uzi kukwitaho ufite ahantu wafata. Ndonye n'amashati usigaho ntegurira. Shani meza pe. Nukanyambikaga imikara nkajya ngo ndi umuzimu. Ngerega ngomba kwitaho hano. Shaka mubwiye n'ukuri wazigiye. N'ukuri pe. Niyo mpamvu ngomba nyine kukwitaho ngakora ka massage. Ukumva numva ntangiye gusinzira. Uba ugomba kuruhuka bebe nicyo kiba cyaranzanye hano kugira ngo uruhure sibyo? Njye nkumara stress. Navaga mu kazi n'ubundi nkajya nkomereje mu kazi. Ntago kanyurwa ibintu byose nguze karabisahura akajyana iwabo. Nta kintu kizimagira. Sha bebe mureke n'ubundi nahahise hawe. Burya uburozi bubaho pe. Abagabo baraturuga cyane abagore tunabimenye. Buriya nanjye narakabonye nkabonamo nyine uturozi mbona gasa n'akantu karoga. Oya baranaroga buriya abagore bananutse. Abagore bananutse bararoga cyane. Akabagore nkatwe tuba twifite ibitima byiza. Mufite nyine nta stress duhora twisekera. None ukuntu useka neza. Uzi ko buriya kufatwa abana uri umugore atigeze ansekera na rimwe. Seriye? Umugore utananjaburira nta kintu kizima akora pe. Nta nubwo arazi guteka. Se ngutekera neza. Wowe none waje uri igisubizo cy'ubuzima. Nukuri. Kuri umugore ari ikigeragezo. Siko nigeze na rimwe nishima n'inshuti zanjye. Habwo arakanatekereje. Wagiye ku Kibuye. Urabyumva ute? Seriously? Nukuri. Ukajya kwitemberera ku mazi. Ibyo nanjye ndabikunze. Ko mfite abakiri inshuti zanjye byibuza nakwereka. Bakabona ko umugore nyine w'ikibacu nanjye nkiyemera ku bantu. Ahubwo tubimwere. Nukuri pe. Ku buzima bwacu. Niba ari ikosa rya mbere abantu tuye dukora. No gushaka abagore babi. Nukuri pe. Uzi ko bajyaga bavuga uriya mugani ngo ababitwabamazemo sindi we. Nukuri. Bebirega narugombaga kuba wawe. Wagombaga kuntegereza kugira nze mbe wawe. Ese nagiye gushaka uri yewe wundi. Imana yari kiri kundema. Kugira nzaze nuze nk'umugore ushaka, meze uko ushaka. Ariko yaraguhinduye pe. Baze ko Imana ijya kukurema yari yarayikurose.
kuko ibintu byose aragusigeje uri mwiza pe. Thank you. Noneho uku kuntu witereye nibyo byanyishe. Ibaze ko niyo wasinzire buriya ndakorosora nkakureba. Ubona ari sawa. Ariko ufite ikibuno cyiza we. Ntabwo nabasha kubisubiramo. Ariko ushatse umugore niwe akinaga karate. Nk'urabo ninde wandoze ndamundangira. Rero njyari ikintu nshaka kugusaba. Kimeze gute? Ndashaka njye nawe ntabwo nshaka tuzajya kugana kuri uriya mugore kubera ko iyo umuvuze mpita numva nyine mfite akantu k'iseseme sinzi impamvu. Birasaba kujya kumforomata rero. Ndaguforomata gute? Neza. Twayikize kuko ari ukuntu nyine mu gihe cyose iyi nzu bataranahindurira irangi ngo igaruke mu kundi kuntu. Okay. Ibyo tube tubyikoreka mukoreka massage nzuruhuke uza gusubira mu kazi uri fresh. Ni ukuri. Sibyo? Ubundi iyo ndahantu mba ngiye kuruhuka ariko iyo ndahantu kari agashinzi kabaga kare. Baby again. Sorry. Ntabwo ndi buze kongera shire wanjye. Okay. Uraho neza. Yego. Joritese nagiye ari gato kamaze gukuramo. Nyose amakuru. Amakuru ni meza. Muri amahoro. Yego turashima. Natwe turaho ngiye byaranze naragarutse. Byakugendekeye bitese. Wabyihoreye wa muntu we ko nanjye byancanze. Ariko wari wibeshye disi. Iyo ngo ntago ari we witwa Joyce. Ntago ari we? Joyce ni murumuna we. Uyu bamwita Rosine. Niyo Rosine. Rega nagiye ari batoya cyane. Kandi harashize. Ninde? Nawe nibo. Yitwa Pasi yagiye uri muto ntago waba umuzi. Agabanyuka nawe ubundi mama Rosine. Naratashye nyine umugabo twarananiranye byaranze naragerageje ko nshoboye. Kiraho amasengesho mbigenza ute none nshyiramo no kuvuga ati wenda reka avugire hejuru mvugire hejuru nabyo biranga bya hasi nabyo biranga birangira tsoye mu nzu. Anzizije iki? Ngira twumva. Ngo nananutse. Ngo nanze kubyibuha. Akaba ari byo kuziza. Ubusubi ikindi twaze. Nuko nore ikidamu cyiza. Amva nawe. Niko. Yansohe mu nzu pe aransora arambwira ati genda ngo nago nshaka ngo umuntu nanutse ngo ndashaka ngo umuntu byibushye ngo umugore utabyibushye ngo nahantu wamujyana ibintu byabayerega birebire. Abagabo bo nabo ntago banyurwa. Kandi nanone ushobora kubyibuha ati ngiye ntago nshaka ikigore kibyibushye. Kibore. Ibyo gusasa ahubwo uzi yuko icyo gihe nsohora. Kuko naravuze ati yewe gukomeza ndwana n'ibi bintu sinabishobora pe. None nakomeje no kwihangana niwe wenyine wanyifatiye aranyisohorera. Ansohora uwo munsi nahuye n'undi mugore yinjira. Ukise. Meze bite se rutazungu? Cyameze neza kabisa. Ewana ariko warabuze byatari kabisa. Bro nari mpugiye mu tuntu twinshi muri iyi minsi. Aya. Ariko muri iyi minsi ngiye kuzaza mboneka cyane. Ewana twaraburanye nanjye nagiye mu mishinga. Harimo n'umushinga wo kwirukana umugore birangira byose bindi. Usikwaye mu makuru nayo mvise bro. Cyarabaye kandi byararangiye. Subu biri seriye kweli. Biri seriye naramwirukanye. Reji. Uravugisha ukuri. Cyangwa umugore unanutse namumaze iki? Uravugisha ukuri ko ibyo numvise ari byo. Ni byijana kwijana. Ariko uri kubona umugore urahaha buri munsi akarya. Ntabyibuha. Urahaha buri munsi akanywa. Ntabyibuha imbuto firikuzo. Umugore utagira ubwenge yifate. Agaragare nk'umuntu udatekereza. Ntabwo ari kuguma iwanjye ntabwo byarushoboka. Nahise mwirukana rigenda. Akoreje iyo ntiyari kuba impamvu yo kumwirukana. Urumva? Ntabwo kunanuka bya impamvu yo kwirukana umugore. None se wowe urabyibushereje? Ntabwo mbyibushye ariko mba nyine umugore ubyibushye. Yego. Nawe uri kumva amagufwa birimo arakubana ukuntu bimeze. Urahindukira akagukubita inkokora. Why? Kamubwire. Pasi ni umugore mubi ku rwego. Ntinya no kumwereka abantu. Akoreje. Ubu
ibyo bintu njemba ntabyiyumvamo neza. Ntago wabasha kubikorwa ngo byumve. Kubera ko mba mbona icyo kintu ni wowe wa mbere ncumva. Shaka icyo utampamagaye ngo nkugire inama. Kwenda hari igihe nari no kubahuza ugasanga murasubiranye. Mama ibintu byabaye birebire kuko nyine yega inama yari ikenewe ariko nabonaga aho bigeze none nta kintu. Yewe nta hantu umuntu yarwariza nawe baze ntago yihanganye by'ibiro avuge ngo reka gende nzamuvugishe nyuma cyangwa se ngo bigende gute kundi nabaye nyisohoka icyo gihe nsohoka mu gipangu mutamura n'uwo mukobwa ari kwinjira aho zibura n'ikindi mbona bari bamaranye igihe byashoka kubera yuko ibintu byose nasanze abizi uwo mukobwa twahuye niba ari n'umukobwa niba ari n'umudamu simbizi twahuye ambwira ati genda umugabo wanjye umuntu ngunanutse gutyo numva nyine aricyo twapfuye n'umugabo cyo byose arabizi mbese narumva ndavati nari ibi by'urushaka hari igihe bari n'urwitwazo hari igihe byaba ari n'urwitwazo nese urananuka ngo sinkushaka wabyuho uti sinkushaka urumva ari igihe ari urwitwazo ntago nibaza ko icyo ari cyo yabaraguhoye byashoka ko ari urwitwazo kuko ibyo rero byose akwitayeho ntawo umubiri wawe uzana ukabyibuha nose nabyibuha gute icyo nkoze cyose kumubwira ngo ngwinurike arabanza anserereza ncishe hirya no hino ntari n'igihe atanarya azambwira ngo yahaze mana nta kubyibuha ko ari umutuzo nari kuwukura nirirwa ngurukana nawe buri munsi ubwo nako kagore kamurarushye wamenya ariko buriya nabwo sindaba none se ubu ngubu nta kuntu nazabahuza tukaganira nkumva burya nabyo birashoboka nabyo wenda byashoboka ariko rwose kuko buryo kuganira n'umuntu nganiriye nawe namenya byinshi nkamenya nimba wenda byarateye kuko nuko unanutse ugasanga wenda hari igihe yaba ari urwitwazo niko mbyumva byaratewe nuko nanutse ko se ari uko kubyibuha ari kuvuga si yanshatse bwo mgana gute turuka dushaka nibure kuko nagenda simbizi naga ari ukunanuka n'abagabo ntago banyura byaranyobeye pe naho ubu nari ngiye no ku isoko ubwo ndaza kuza kukurira nako nzaza kukurira mu rugo tubiganireho yego sha ngaho komeza unsuhurize wa mwana wundi yego kandi ukomeze kwihangana niko bigomba kugenda ujye umvugisha nuko nanjye wa mbere byabayeho abandi riga bose barashaka bakabyibuha rega nanjye nari kuba narabyibushye sibyo kugira umugore mubi uguzi cyane mfite ukuntu hano ari ikinyamahoro wamwitayeho se neza cyane ubona umva natanga nkamuririmbira ariko kugira ngo mukunda ari umugore w'intashima ni wa mugore urya ukabona ibiryo ntibimugeze ku mutima ukagura ibintu bihenze ukabona ntibimugeze ku mutima ngo yazanandura ngapfa mbese ntabwo abishima ntagashima kabisa sigo ni umugore wumva ari umugore ariko bro abantu babana buriya hari ukuntu wicara umuhindura buke ugasanga nyine uko wamuhindura twateye kose ukagira erega bureka mubwire ubu buzima ni bugufiye kandi ubuzima ni bwiza tugomba kuba nk'abafana ba Rayon Sport niba ari akantu gato kabaye tukakishimira niba ari insinzi runaka tukagendera muri iyo njyana nyine ariko umugore araho ntanyurwa sinzi ikintu kibaho cyamushimisha kiba mu buzima nese ndamusohokana mugurira ikintu cyose akeneye aramwakizana akundi ngakomeza ngahura n'uburwara bwa hato na hato uzi ko umuntu w'umugabo nkanjye nabuza peti kubera ko nyine ndimo ndamureba gusa peti irashira kabisa ukabona akagutera isesemise ni nk'igikakarubamba kumubona gusa ariko aho neri yaziye ibiro byariyongereye akoreje ukiraho sigaye mfite ibintu meze neza reje ukirangiye mba numva n'ukuri mukobwa nawe nti wari umukunda naramukunda ariko igihe cyarageze urukundo runciramo gute se urukundo rugera rugashira urega buriya umugore udakunda cyangwa utagize ute ntiwapfa no kumushaka ariko kuri uriya nakunze ariko udashima urugo rubundi rutwanagereza nk'uko byavuzwe okay tube tubiretse uwo ngose uyu nguyu wazanye wemera ubona se byibuze ashima umva nirarashima nari niyo wamudiha mwakomeza mukaba inshuti ariko kariya karagasasu kamagara hejuru ngwino ku meza ngwino ugira ute
ibintu byose kavuga numvaga binesese ariko cyane rikizana urusoro rurimo amafiriti ukabona bigaragaye neza rukabona urunzaniye akabenzi rukazana amayoga biba bishimishije uzi ko nerasa n'ibiryo byonyine mba ngiye kurya ariko iyo mitoma yawe kweri ntabwo ari imitoma njye n'ukuntu nabanye nawe mbona ukuntu nyine anyurwa buriya Neri sinamwita gute Neri ni nka Manchester United mu by'amakipe Neri ni nka Man U guys Pasi se wagerageje kumugerageza aranga Pasi uko wayungurura umuravumba kose wakomeza ukabiha mumaze se gutandukana hari ukuntu urimo kumva se basi yaba nkukuvugishaho amvugisha iki naramubwiye ambroke sinyine kumenya ubuzima bayeho nako kandi bimeze yahise kubro cyane negarangira ibyo nari nkeneye ntabwo nari nkeneye kurukuru sha izanye ko byari bikomeye ko ndi kumva hagikomeye kirimo ntacyo pe hagikomeye rwose nta n'ikizigera cyongera kubaho akoreje buriya ira niyo yari indowa yawe umutekereze tumuvuze umetana nitsamura buriya akoreje nawe regisi reki bikabye bro niba ushaka ko tuganira kuri pasi rwose wigende nta kintu uri kumva ariko naje hari ahantu naringeze gusa nyine naringeze hano ngo kuvugishe nyine numve nayo makuru menye neza nimba ari byo kuko nje mperuka bitaraba niko bimeze ni nako bimeze rwose ntakundi wowe nta kibazo reka nkubwire ga mugabo we ibintu by'ingo ntabwo wapfa kubyinjiramo buriya umugore iyo byanze nuko rwarwanze kabisa utazunguza ayibona wenda amahamwe uzayibona wenda tuzareba bro nishimye kukubona Nerisa arakomeye sha neraraho pe neraraho ni nk'amata cyugushije ako nanjye naramubonye cyane neza kabisa ameze nk'uwogubuki araho arakomeye aranyerera kabisa kango herekeze ntari mane herekeza kabisa aya umva nagezeyo ibaza ko nakubisaniye nawe ku muryango ari gusohoka Bake yakagore mana yanjye wapize gusa nyine n'umugabo arikunda pe cyabwira ukuntu umugore yari mwiza umva kagira ukuntu kikunda kandi ntago ari umugabo unashyitse ngakunda ngo yenga abakobwa ngo bamabuno ngo bateye ngo babyibushye ubuse yaba bizi ko niba mfite aba ari fake ariko mureke cyanzanye se ko nyizi cyo nshaka n'amafaranga nimara kuyabona nzagata se ko nzakajugunya njye mukunda ariko sheri wanjye uranyibagiwe njye nta rukundo njye ngira muri njyewe cyo mba nshaka n'amafaranga nkikomereza cyane reka kariya kagabo ni akabwa pe akantu se ngo gakunda ngo ibaze neno ni ka kantu karara kaguhengereza ni ka kantu kaba gashaka gakomeze kagukorakora ukakujyana mu bantu kakwerekane ko uri umugore we kabigize bya danje njyaneri saseme mba numva namurukaho noneho kaba kambwira nkandira hano wagiye akarashaje icyo nicyo kibazo noneho hamagahenge ntabwo mumeka ariko ni iminsi mike sheri wanjye ni iminsi mike subize se sunzi nukumaraho amafaranga yose afite ku buryo azasigara adafite n'urwara rwo kwishimisha biba byaramenze uzi amafaranga mba naratanze kugira ngo mbe mfite uno mubiri nene cyagusetsa nabaye umugore mu rugo nsiganirwa nambaye ibintu birebire ego amajipo nabaye nyabitse n'udukanzu azi ngo ndi umwana witonda ni umwana yitomboreye akamarika gusemana nagaze ukuntu twikaraze mu muhanda wa Kigali rwose ibaze nino karira gusa nyine umva nyine umva ngiye gutuma kansarira ku buryo azajya ambura akumva umutima urimo uramurya ubundi neza nyambwa bebe ndashaka iki nanirizwa
ndashaka ase uba wiribagiwe systeme zacu kandi dukoresha mva don't worry nzaguha amakuru neza reka ndaza gushaka akanya ndaza kureba nzi kubwira rero twicaranye nari wisheri wanjye sa take care ibi byose n'ibiri mu nzu byose uko ndumva byose yabinyishyuriye na zino ntebe zose biriya byose n'ibi iyi misego sinzi ikintu muzayikoresha utumeza natwo twarimo nta kintu na kimwe uri busige muri ino nzu izi ntebe ariko izi ntebe usa nk'uwaduhenze ntabwo zarisaba cyane izi ntebe ni imbuga zibahereye make urabona zarashaje n'umwenda mwe mwahindura umwenda ni ugushyiraho umwenda gusa ni ugushyiraho umwenda ariko ibindi byose ni original pe kandi hari ikintu cyasigaye se amafaranga yose wayabonye amafaranga yose yayampaye ibindi turavugana nta kibazo kuri telefone ngira ngo mbwire uzi ikibazo mfitemo hagati ahangasi izi ntebe mu bintu bakwishyuye ntabwo bishyuyemo imodoka yuko uzazana imodoka twishyuranye yuko anyishyura akaza agatwara ibintu byose n'ibyo mu nzu na ziriya televiziyo n'iriya mashini urahita uyibona hariya mu ntebe nawe urayitwara none se ikibazo cyari gihari ni imodoka igomba kubitwara imodoka ni iyanyu ariko yanambwiye ko agiye kuyohereza uramara kubipakinga byose imodoka yaje ubwo rero akazina kawe n'amarido yajyane ndayabatwerereye nta kibazo n'amarido nyafatemo we icyo ushaka cyose ubu ngubu ngiye banyishyuye mbese ibintu byishyuye n'ibyari biri hano byose biri mu nzu ngewe urumva ndashaka kwimuka kandi ahantu nimukiye ibikoresho byose ndabifite ndashaka rero ko musohoramo byose ibi byose ngo nabigurishije igiye gutangira ubuzima n'amatora n'amashuka imyenda yanjye yo nayijyana izi ndabyo byose ntabwo zirimo nazo urazishaka se nazo turazikeneye ko hano tugiye kugira ngewe n'ubundi hano n'ubundi ngewe naho ngiye kuhagurisha ino nzu yari iyanjye ariko nayo ngiye kuyigurisha niba ugiye kuyigurisha rero biroroshye watwara ibi birimo ndakwereka undi mukire nawe ugomba guhita uza ukagura inzu sibyo ibyo byo kugura inzu ubu byihoreye we banza utware bino turavugana kuri telefone ubwo rero ngewe ndigendeye urufunguzo rw'inzu nimara kubifatanya dushyire he uharege harangaye wowe marike yarangaye ndakeka amafaranga yose yayaguhaye ariko yayampaye nta kibazo sawa urasanga ibintu byagiye bite meze bite sawa ariya ari akamashini yari insizeyo ndaje ngatware nako mbese iyi misego si iwanjye ibi byose twabiguze ahubwo nsigaye y'imashini imwe yonyine ntaratwara ibindi byose imodoka yabitwaye mwabiguze nande twabiguze n'umudamu twabiguze n'umudamu ibintu byose ese njye ndimo ndagurisha twishyuye miliyoni 6 ese ndimo ndagurisha kandi ibi nari ibyiwe twanandikiranye pe nandikiranye si biki nigeze bavuga ko nshaka kugurisha imitungo yanjye twandikiye kandi umudamu ari watubwiye ati ibintu muze mugura ibintu n'inzu iri ku isoko ejo boss azaza kuyishyura nayo kumbona kuri salo kinguye ibintu byose mwayimazemo byose hasigayeyo mashini imwe hari desktop dusizeyo ntaraza gufata ntege oye ntabwo bishoboka bro kandi ibi bintu ngiye boss yabyishyuye ntabwo bishoboka ubijya ahubwo twahamagara polisi twe twanishyuye ntabwo ibintu bishoboka kabisa ese urumva we bishoboka we kumfatira ku muryango kandi nabyishyuye ese nyigeze bavuga ndimo ndagurisha ibintu by'iwanjye aho dupakira ku cyaro ubu ngubu buje se ntabwo bishoboka ntabwo bino bintu bibaho ngo ngenda agiye aho uretse kurenga aha ngaha uretse bose mbabarira bawinjiyemo hano tubanze turi kumenya izina wambabarire kwambira okay iyo ubisize rero wanze wambabarira bisiga gutari siga imisego y'inzu yanjye banze reba uwo muntu abanza zarangiye binsobanurira izina ndagukubita uvuta arashiraganye wambire mu nzu hasi wambire mu nzu hasi ibi ndabikeneye kandi ibi bintu byishyura hasi ntabwo nabishyira hasi iyi ni imitungo y'iwanjye nta makuru ibi byishyuye man ase mwabyishyuye gute Eric mwihutisha imodoka hano hari umugabo uje kunsagarira mwihute kabisa byose bigiye byashizemo arasigayemo imisego ibiri n'imashini ariko muye n'umugabo aravuga ngo nibyiwe kandi nubwo abimusa muze kabisa muze wa mugore si mukiri kumwe twabigurishije yagiye
mumuhe bavugane kuri phone. Yagiye. Wabyumvisha wowe? Yagiye. Mvire mu nzira. Kandi muri salo. Uretse agakashi. Uretse kugenda. Yerotse sha. We. Ntabwo bino bintu bishoboka. Ese umugore yibye korona telefone. Neri. Ndashize. Hana yajya mbimenya nkigumanira pasi wanjye utaranesha umutwe.